Ubuzima nyuma y'amashuri ntibworoshye. Ni ukuri, nyuma yo kurangiza amashuri muri Afurika si ubwo abantu borohewe. Nyuma y'imyaka yose yo kwiga udasinzira, utekereza ku masomo, ku bizamini no kwishyura amafaranga menshi y'ishuri, umuntu yiringira ko isi izamwakira n'amahirwe menshi. Ariko ukuri ni uko ibintu bihinduka. Iyo urangije amashuri nibwo ubuzima nyabwo butangira. Uba usigaye wenyine. Inshuti mwajyanaga ku ishuri ziratatana, buri wese ari guharanira uko yakwirwanaho. Inkunga n'ubufasha wasangaga ku bantu bigenda n'igihe bigahera. Guharanira imibereho bikubera isoko ya buri munsi, kandi iyo udafite amafaranga cyangwa abantu bagufasha, inzira irushaho kugorana. Abatishoboye bumva basa n'abirengagijwe muri uru rugendo rw'ubuzima, nubwo utangira gusobanukirwa byimbitse ukuntu ababyeyi bawe bakoraga cyane bakihangana kugira ngo urangize amashuri, ibyo babaga banyuramo bitangira kugira isura nshya igihe nawe ubisanzemo. Icyo gihe agahinda n'umubabaro bihinduka abanza batihutirwa. Abanyeshuri benshi barangiza bafite impamyabumenyi mu ntoki ariko nta kazi bafite mu ntoki. Imiryango itangira kubareba ukundi, iyo ubaramukije bumva ari ukubasaba, iyo ugaragaye babona uri umuhombyi, icyubahiro wumvaga ko amashuri azagutangira ntikigaragara, abandi bagakora imirimo iri hasi cyane y'ubushobozi bwabo kugira ngo babone uko babaho. Ku bakobwa ibintu birushaho kuba bibi. Hari aho kubona akazi bisaba kwemera ibyo utakwemera, aho kwiyubaha bihindurirwamo ituro ry'ubuzima. Ku basore, iyo udafite impamyabushobozi cyangwa abantu babona uri umuhombyi, icyubahiro wumvaga ko amashuri azagutangira ntikigaragara, abandi bagakora imirimo iri hasi cyane y'ubushobozi bwabo kugira ngo babone uko babaho. Ku bakobwa ibintu birushaho kuba bibi. Hari aho kubona akazi bisaba kwemera ibyo utakwemera, aho kwiyubaha bihindurwamo ituro ry'ubuzima. Ku basore, iyo udafite ubushobozi cyangwa abantu bagutera inkunga, usigara wibaza uti: "Tugiye gukora iki?" Ntuzacikwe n'igice cya kabiri, kandi ntiwibagirwe gukora subscribe nimba ntacyo bitwaye. Aha ni kuri Pactat TV, ngenda.